itangwa na banki y'isi ubuhinzi n'ubworozi mu Rwanda habarirwa 39% by'umusaruro mbumbe igihugu kifite. Abaturage babarirwa kuri 80% abatuye igihugu bakora akazi gafitanye isano nabwo. Bwinjiza kandi 63% by'amadovize yinjira mu gihugu, bukanabyara ibiribwa bikenewe mu gihugu ku rugero rwa 90%. Ibyo bivuze ko ubuhinzi n'ubworozi ari inkingi ikomeye igihugu gishingiyeho. Gusa ubutaka buto n'ubwiyongere bw'abaturage hamwe n'izindi ngorane nko kubona amasoko atanga ibiciro bishimishije ku myaka cyangwa se ngandurarugo cyangwa ngengabukungu bituma gukora ubuhinzi n'ubworozi mu Rwanda bisaba ingamba zihamye hamwe n'izindi ngufu. Leta y'u Rwanda imaze igihe ishyiraho ingamba nshya zo guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi. Muri zo hakaba harimo gukoresha ikoranabuhanga rigezweho mu by'ubuhinzi, harimo n'irigendanye n'itumanaho. Kuri iki gicamunsi turarebera hamwe uruhare ikoranabuhanga mu itumanaho rifite mu iterambere ry'umuhinzi, by'umwihariko wo mu cyaro, n'icyo umuhinzi yakora ngo arusheho kuribyaza umusaruro. Umutumirwa wacu uyu munsi ni umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi y'u Rwanda, Bwana Musabyimana Jean Claude. Bwana Musabyimana, ikaze mu kiganiro muri Sanga. Murakoze. Ndeka mbanze mbashimire rwose kuba mwabonye akanya ko kuza hano ku Ijwi rya Amerika kugira ngo mutubwire ibyerekeye ubuhinzi n'ubworozi mu Rwanda n'ingamba igihugu gifite mu kubuteza imbere. Noneho murakoze Bwana Mutagoma, twiteguye kubakira tubaganira. Reka noneho duhere ku ngamba rusange igihugu cy'u Rwanda gifite. Ndabizi ko ari ikintu cyagutse cyane ku buryo kubivugaho mu mwanya mutoya wenda bishobora kugorana, ariko reka duse n'ababihina noneho tubaha akanya mutubwire muri rusange ingamba u Rwanda rufite mu guteza imbere ubuhinzi mbere y'uko tujya by'umwihariko kuri ziriya twari tuvuze haruguru. Murakoze Bwana Mutagoma kuri uyu mwanya muduhaye kugira ngo tuganire n'abatwumva ku ngamba dufite zo guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi mu Rwanda, cyane cyane ndetse tukanibanda ku byerekeranye n'ikoranabuhanga. Ku kibazo mumajije cyo gusobanura ibyerekeranye n'ingamba rusange dufite, nk'uko mubizi igihugu cyacu gifite gahunda yo kuba igihugu gifite ubukungu buciriritse mu mwaka byibura 2035. Ni ukuvuga ngo n'ubuhinzi ntabwo bwasigaye inyuma. Natwe mu buhinzi dufite icyerekezo tugenderamo. Ubu tukaba dufite ingamba z'imyaka 5 zo guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi, ibyo twita PSTF cyangwa se ni gahunda yo kuvugurura ubuhinzi n'ubworozi mu gihugu. Iyo ikaba ari gahunda ikozwe ku nshuro ya 4. Iyi rero iyi gahunda ikaba ishingiye ku nkingi enye. Inkingi ya mbere ni inkingi ishingiye ku kuvugurura ubushakashatsi ndetse n'iyamamazabuhinzi, aho twumva dushyira imbaraga mu guhanga udushya mu buhinzi n'ubworozi, gushaka imbuto nziza ndetse n'amatungo meza. Imishinga yose ijyanye nabyo ikaba ikorwa ku bufatanye bwa leta ndetse n'abikorera ndetse n'abashakashatsi n'abandi bantu dufite muri sekita y'ubuhinzi. Inkingi ya kabiri ijyanye no kongera umusaruro bijyanye no guhangana n'ihindagukira ry'ibihe. Ahangaha nk'uko mubizi harimo ibikorwa bijyanye no kurwanya isuri, harimo ibikorwa bijyanye no gushaka imbuto nziza ndetse n'ibyororo byiza bishobora kwihanganira imihindagurikire y'ikirere ndetse n'ibindi byose bijyanye nabyo. Dufite inkingi nanone ya gatatu ijyanye no gushaka amasoko meza ndetse no kongerera agaciro umusaruro w'ubuhinzi n'ubworozi, aho bijyanye no gushaka ibintu byose bikenewe kugira ngo haba ibikorwa byo gusarura, ibikorwa byo gufata neza umusaruro, kongerera agaciro, kuwugeza ku isoko, ndetse no gushaka ubuhanga bugezweho butuma ibyo bintu bikorwa neza, bikorwa kandi bigakorwa neza. Tukagira n'inkingi ya 4
ibyo byose twavuze bibanza byaba ubushakashatsi, byaba amasoko, byaba guhanga n'imihindagurikire y'ikirere n'ibindi, ntabwo ushobora gukora tudafite inzego zubatse neza kandi zikomeye. niyo mpamvu inkingi ya kane igamije kunoza imikorere ndetse n'imikoranire y'inzego zigamije guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi. ibyo bikaba bijyanye n'ibyerekeranye n'amategeko, amabwiriza, ubuhuzabikorwa ndetse n'imikorere inoze hagati y'inzego za leta ndetse n'inzego z'abikorera n'abandi bose bafite uruhare mu buhinzi n'ubworozi. muri make niyo mirongo migari dufite mu guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi mu Rwanda. iyo gahunda ikaba igera mu mwaka w'ibihumbi 2024. muri izo nkingi enye umaze kumbwira, by'umwihariko ikoranabuhanga rigezweho mu itumanaho rifite ruhare ki mu ishyirwa mu bikorwa ry'izo nkingi uko ari enye? murakoze. izo nkingi zose navuze ubundi kugira ngo zishyirwe mu bikorwe neza, buri gihe dukeneye ikoranabuhanga, kubera ko nk'uko mubizi ubu ngubu aho isi igeze ni uko ikoranabuhanga ririfashishwa kugira ngo wongerere agaciro umurimo ukora, wongerere agaciro ibyo washoye, ndetse n'akazi ukora karushaho kukorohera. niyo mpamvu muri izo nkingi zose uko ari enye, ikoranabuhanga rigezweho turaryifashisha kugira ngo tugere ku ntego tuba twiyemeje. reka noneho duse n'abinjira nyirizina mu ryo mukoresha, kuko buriya umuhinzi hari n'abashobora kunseka bumvise mvuga ikoranabuhanga mu itumanaho ku muntu wibereye mu cyaro. umuntu w'umuhinzi mworozi uri mu cyaro mu Rwanda by'umwihariko yumva ate ikoranabuhanga mu buhinzi? murakoze. by'umwihariko biranyorohera kubisobanura kubera ko turi mu Rwanda, mu gihugu ubona ikoranabuhanga rimaze gutera imbere cyane ndetse ryifashishwa mu buzima bwa buri munsi bw'umunyarwanda. aha nk'uko mubinsabye mbaye wenda ngerageje kuba specific cyangwa se kurasa ku ntego, ni uko dufite by'umwihariko gahunda cyangwa se politiki yihariye yo kwinjiza ikoranabuhanga mu mirimo y'ubuhinzi n'ubworozi, aho ikoranabuhanga ridufasha haba mu micungire ya gahunda ndetse no mu gucunga imishinga inyuranye yose n'ibikorwa bigezwa ku bahinzi n'aborozi. aha ubwo nk'uko mubibajije ndabahawe urugero rw'ikoranabuhanga twifashisha uyu munsi, uhereye nko kumenya ibiciro ku masoko. tugira ikoranabuhanga dufite dukoresha mu buhinzi twita isoko. ni ukuvuga dufite uburyo imyaka cyangwa se ibiciro biri ku masoko y'ibikoresho ndetse n'ibiva mu buhinzi n'ubworozi hirya no hino mu gihugu bishobora kugera kuri munyarwanda buri munsi hifashishijwe ikoranabuhanga. ni ukuvuga ngo hari porogaramu dufite yaba muri mudasobwa hano iwacu, ikaba no mu matelefone ya bamwe mu bakozi dufite hirya no hino, ku buryo ibiciro ku masoko hirya no hino mu gihugu byinjizwa n'iryo koranabuhanga, byagera hano tukabireba, tukabihuza, tukabikorera ubusesenguzi, noneho tukaba dushobora kubigeza ku muntu aho yaba ari hose ku isi twifashishije ikoranabuhanga. ibyo bikaba bifasha abahinzi ndetse n'aborozi kumenya uburyo ibiciro bihagaze ku masoko hirya no hino mu gihugu, kugira ngo bamenye uburyo bagurisha, bamenye uburyo igihe basarurira bakurikije uko ibiciro bimeze, kugira ngo badahomba cyangwa se bagamije kugira ngo babone inyungu. binafasha ndetse n'abandi bantu bakora mu buhinzi, abacuruzi n'abandi, kugira ngo bamenye aho ibyo bakeneye biva mu buhinzi n'ubworozi biri, bishobore kugera ku babyifuza. urugero rwa kabiri naguha ni uko kugira ngo ubuhinzi bushoboke, mu gutegura igihembwe by'ihinga abahinzi bo mu Rwanda bagezwaho imbuto ndetse n'ifumbire mu buryo bunganiwe na Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi cyangwa se na leta. ibyo rero kugira ngo bikorwe twifashisha ikoranabuhanga twita smart nkunganire.
ni ukuvuga ni ikoranabuhanga yifashishwa mu gucunga inyongeramusaruro zikoreshwa mu buhinzi, aho abahinzi mu gutegura igihembwe cy'ihinga biyandikisha bagashyira muri sisiteme imyirondoro yabo, bagashyiramo ubutaka bazahinga uko bungana. Biroroshye kuko ubutaka mu Rwanda hafi ya bwose buranditse, bashyiramo nimero y'ibyangombwa by'indangamuntu yabo, icyangombwa cy'ubutaka bafite, ubuso bafite bugahita bugaragara, noneho bakatubwira icyo bifuza guhinga, noneho ingano y'ifumbire ndetse n'imbuto zikenewe bakabibona. Ni ukuvuga ngo iyo porogaramu ibafasha kumenya neza ingano y'imbuto n'ifumbire bakeneye, noneho sisiteme ikanakomeza ku buryo noneho ashobora guhita akoreraho, ashobora kwishyura, noneho akabona inyongeramusaruro, kandi bikaba bishobora kudufasha kumenya koko inyongeramusaruro zatanzwe, zakoreshejwe, uburyo zikoreshwa, aho zikoreshwa n'abazikoresha hirya no hino mu gihugu. Aya makuru ashobora no kwifashishwa n'ibigo bifasha abahinzi kubona inguzanyo zikenewe mu gutangira ibihembwe by'ihinga, ndetse n'ubundi bufasha abahinzi baba bakeneye hirya no hino mu gihugu. Urugero rwa gatatu natanga ni uko dufite imirongo yifashishije ikoranabuhanga abaturage hirya no hino mu gihugu bashobora kubarizaho ibibazo cyangwa se kubonaho amakuru akenewe, haba mu buhinzi ndetse no mu bworozi, aho tugira umurongo 4127. Ni umurongo umuhinzi cyangwa se umworozi cyangwa undi muntu wese ukora ubuhinzi n'ubworozi ashobora guhamagaraho akabona amakuru, akabaza cyangwa se akohereza SMS tukamusubiza. Tugira nanone icyo navuga ni web cyangwa se ni urubuga rw'ikoranabuhanga ruriho amakuru cyangwa se inyigisho zijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi twita noza ubuhinzi. Urwo ni urubuga ushobora kujyaho, ushobora kubona videwo, ushobora kubona inyandiko, ushobora kubona amakuru yagufasha igihe ufite gahunda yo gukora umushinga w'ubuhinzi n'ubworozi, umenye uburyo uhinga cyangwa se uburyo worora. Uhinga urutoki, ese uhinga ibigori, ese worora ute inkoko, worora ute inkwavu n'ibindi. Ndetse izo mbuga tunazifite ku rubuga kuri social media, dufashe nka urugero ni nka Facebook yacu irakora, tugira urubuga rwa WhatsApp, izo WhatsApp yacu zacu zirakora, tugira Twitter yacu irakora, nayo ibonekaho amakuru menshi ajyanye n'ubuhinzi n'ubworozi, udushoti video dutoya, tukagira ndetse n'izindi mbuga abantu bakenera gukoresha kugira ngo babone amakuru. Dufite indi application nayo dukoresha ubu twatangiye ubwishingizi mu buhinzi n'ubworozi, aho amatungo yishingirwa. Kugira ariko mu gihe nayo bikorwe, dufite application yitwa Tekana, muri gahunda y'ubwishingizi mu buhinzi n'ubworozi twita Tekana muhinzi mworozi, aho kugira ngo ibyo bishoboke ni uko nk'amatungo yose agomba kujya mu bwishingizi abanza kwinjizwa mu ikoranabuhanga. Iryo koranabuhanga rigatuma dushobora gukurikirana imibereho y'iryo tungo ryishingiwe, ndetse ryagira n'ikibazo tukaba dushobora kubona ku buryo bworoshye amakuru yaryo. Ibyo bikaba bidufasha guha icyizere abo dukorana, cyane cyane amasosiyete y'ubwishingizi, ariko bikanatuma ubwo bwishingizi bunatuma aborozi ndetse n'abahinzi b'ubwishingizi, ibigo bitanga imari cyangwa se ibigo bibaguriza bishobora kubizera, kubera ko iyo ubwishingizi bukora kandi bugakora neza, ukuguriza aba yizeye ko nta gihombo yahura nacyo. Dufite ikoranabuhanga rindi twita ni ALIS cyangwa se Agricultural Land Information System. Ni ikoranabuhanga rifasha cyane cyane abantu bifuza gushora imari ku butaka bw'ubuhinzi cyangwa se bw'ubworozi, aho ritanga amakuru ahari ubuhinzi ahari ubutaka bushobora gukorerwaho ubuhinzi n'ubworozi. Mbere twabanje kwinjizamo ubutaka bwa leta bushobora gukorerwaho ishoramari ry'ubuhinzi cyangwa se ry'ubworozi,
ariko ubu ngubu turimo kongeramo n'ubutaka bw'abandi bantu babufite ku giti cyabo ariko bushobora gukorerwaho ubuhinzi n'ubworozi kugira ngo niba hari umuntu wifuza gushora imari mu buhinzi cyangwa mu bworozi ku butaka amenye aho ubutaka yashoramo iyo mari buherereye. Iri koranabuhanga rindi nabaho urugero muri minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi dutanga ibyangombwa ku bantu bifuza gukora bizinesi cyane cyane serivisi z'abantu bohereza ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi mu mahanga. Dufite rero ibyo kugira ngo bikorwe haba application cyangwa se gusaba ubusabe bwa seritifika zikenerwa n'ibyangombwa bikenerwa. Ntabwo umuntu yirirwa akubita amaguru ngo aze kuri minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi, ahubwo bikorwa byifashishije ikoranabuhanga, rikaba rihujwe n'ikoranabuhanga ndetse ryaba iricunga imipaka, ryaba iry'imisoro n'amahoro mu gihugu, ku buryo ibyo amakuru yose akenewe dushobora kuyahana umuntu atiriwe afata urugendo ngo ajye kureba izo serivisi zose. Uretse n'ibyo tugira abikorera, tugira imiryango itegamiye kuri leta, tugira NGOs ndetse n'inzego z'ibanze. Abo dukorana mu cyo twita MIS cyangwa se navuga ko ari ikoranabuhanga rikomatanyije ritanga amakuru y'ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi hirya no hino mu gihugu. Ni ukuvuga niba urugero niba ari igihembwe cy'ihinga kugira ngo tumenye ko mu karere kanaka bahinze ibigori kuri hegitari izi n'izi, ibyo bijya mu ikoranabuhanga ku buryo kubibona biroroshye. Ntabwo ari ngombwa ko umukozi w'akarere yandika raporo ngo ayizane hano i Kigali yongere asubireyo aze, oya, abikorera aho ari mu murenge cyangwa mu kagari, noneho bikazamuka mu ikoranabuhanga bikagera ku karere bakabyemeza. Bamara kubyemeza ako kanya natwe tukabibona ko byakozwe. Ibyo bikajyana n'ibindi bikorwa byose dukora mu buhinzi n'ubworozi ku buryo bidasaba kujyayo. Kandi iyo tugiye twihariye nka minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi, hari n'ibindi biri rusange navuga bidufasha, kuko mu Rwanda nk'uko mubizi ikoranabuhanga rimaze gutera imbere. Dukoresha cyane telefone mu Rwanda. Murabizi ko abanyarwanda benshi batunze telefone ku buryo haba gutanga amakuru biroroshye kugeza kuri telefone, biroroshye kugeza ku mbuga nkoranyambaga zinyuranye. Hari n'ikoranabuhanga duhuriyeho n'imiryango dukorana nka FAO, aho tumaze gukora urubuga rutanga amakuru cyangwa se rugira inama umuhinzi n'umworozi aho yaba ari hose, haba mu byerekeranye n'imihindagurikire y'igihe, kumenya niba uko igihe ikirere cyifashe, imvura iragwa cyangwa se izuba rirava, kumenya sezo uko izagenda, kumenya amatariki nyayo yo guhingira. Dutanga amakuru nanone ku byerekeranye no kugaburira amatungo, rugatanga amakuru ku byerekeranye n'amasoko n'ahaherereye, ndetse turimo kongeramo no gutanga amakuru ku byorezo bimwe na bimwe bifata imyaka nka nkongwa idasanzwe ndetse n'ibindi. Uru ni urugero dutanze, ariko uko bigaragara ni uko mu buhinzi ndetse no mu bworozi mu Rwanda twifashisha cyane ikoranabuhanga, kandi niko dukomeza no kuriteza imbere ku buryo abahinzi n'aborozi mu Rwanda batasigara inyuma mu kubona amakuru cyangwa se mu gukoresha iryo koranabuhanga. Radio Ijwi ry'Amerika mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Umutumirwa wacu ni umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi y'u Rwanda, Bwana Musabyimana Jean Claude. Turaganira ku ruhare rw'ikoranabuhanga n'itumanaho mu iterambere ry'ubuhinzi mu Rwanda. Bwana Musabyimana, mumaze kumbwira ibintu byinshi kandi numva biteye nk'amatsiko, ariko ndibaza numva hafi ya byose bisa nkaho bikenera umuntu uri ku rugero runaka rwo gukoresha ikoranabuhanga kugira ngo abigiremo uruhare. Mbega nka buriya nk'umuhinzi tuvuge wibereye hariya za Mushubi za Kaduha, mpavuze kubera ko matanzeho urugero kubera ko ariho hantu nagiye nkabona bingoye kugerayo, kandi wenda nta miyoboro ya internet ihari. Yibona muri izo ngamba ashobora kwibonamo?
murakoze Mutagoma. Ikoranabuhanga dukoresha ntabwo ko riri flexible. Kuba flexible ni ukuvuga ngo ryoroshya ubuzima kandi riroroshye kugeraho, kuko wenda hari imibare wabaza mu Rwanda. Umunyarwanda mukuru, navuga mukuru guhera ku myaka 18 gusubiza hejuru, udafite telefone muri iki gihe ni mbarwa. Sinzi niba ibyo tubyumvikanaho. Ni mbarwa ku buryo habaho muri Mushu, muri Kuvuga, Kaduha n'ahandi kure cyaro gishoboka mu Rwanda, ahantu utabona telefone ni mbarwa. Udafite telefone atunze byibura radiyo. Wisumbuyeho ndetse na televiziyo henshi mu Rwanda ubu ngubu ntabwo bikiri ikintu gitungwa n'umuntu kubera ko ari risks, ahubwo bisa nkaho bigenda biba uburenganzira bw'umunyarwanda, izo basic needs cyangwa se ibyo byangombwa by'ifatizo. Ku buryo usanga rwose ikoranabuhanga niryo ridufasha, ku buryo ufite telefone uko yaba imeze kose, nko kwiyandikisha mu kubona ifumbire, kubona imbuto n'ibindi, telefone iyo ari yo yose, si ngombwa ko iba smart kugira ngo ibikore. Telefone iyo ari yo yose umuntu ujya ikoranabuhanga arigeraho. SMS, kubona amakuru matoya ari aciriritse cyangwa matoya ya nyuma, umuntu wese ufite telefone ashobora kubona. Kandi uretse n'ibyo, abanyarwanda batumva radiyo ni mbarwa. Ayo makuru kugira ngo ageraho ni ukuvuga ngo ni imiyoboro myinshi dukoresha ariko yuzuzanya kugira ngo tugere ku banyarwanda benshi bashoboka. Ariko iyo miyoboro yose ikiburiyeho n'iki nuko yose yifashisha ikoranabuhanga, ku buryo abanyarwanda benshi, abahinzi, aborozi hirya no hino barabikoresha. Kandi ubwo wenda bajya no gutanga ibitekerezo baza kubitubwira, abenshi bibageraho. Mwarimu barimo babikomozaho, Bwana Musabyimana, iki kiganiro nubwo tugihuriyemo ntabwo ari icyacu twenyine. Abo bahinzi aho bari hirya no hino, kimwe n'abandi bashaka kugira icyo bavuga muri iki kiganiro, tubaha umwanya. Baba bafite ibitekerezo bakabisangira na bagenzi babo, baba bafite ibibazo bakabibaza. None ndagira ngo munyemerere tujye ku mirongo ya telefone, tubanze twakire abaduteze amatwi. Hari abashobora guhamagara bari mu Burundi cyangwa hirya no hino ku isi, kubera ko ijwi rya Amerika rigera hose. Turaza kugerageza kureba uburyo twahuza ibyo babaza n'insanganyamatsiko turimo kuvugaho muri aka kanya, nabo kandi tubasaba kwibanda kuri iyi nsanganyamatsiko kugira ngo batajya hanze yayo. Duhere kuri Bwana Ndiju, ikaze ku kiganiro isanga hano ku ijwi rya Amerika. Bwana, reka noneho tujye kuri Hakizimana Jean. Yego. Murakoze kunyakira. Urana he Hakizimana? Ndi mu nkambi ya Mahama, Umurundi. Ni ikibazo, ni igitekerezo? Nari iki kiganiro mugiye kungezaho. Numvise gishimikiye no ku bintu by'ibiciro by'ibiribwa nyine, kubera ari ikiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi. Yego. Kumva n'ibiciro by'ibiribwa byose nyine ubwo byose bikubiyemo, iyo hagiye mu bidongi by'ubuhinzi n'ibiciro by'ibiribwa byose biratandukaniyemo byose. Irasa ku ntego. Nka twebwe turi mu nkambi ya Mahama badufashije amafaranga, kandi aya mafaranga baduha turabura n'icyo duhaha kubera ibiciro by'ibiribwa baduze. Ubwo rero icyongeyeho nacyo kandi ndabashimira cyane kuba munyakiriye kandi mukaba uri mwe namwe mumpamagaye. Nishimiye kuzohora mvugana namwe. Urakoze cyane Hakizimana, ugaruka kuri icyo kibazo cyawe. Mubikurikirane mutubwire amakuru nayo tuyumve yo ku giciro yo muri iki gihugu twatse n'indaro nyine. Urakoze cyane, ugira umunsi mwiza aho ngaho muri Kirehe. Namwe murakoze. Twakire na Niyitanga Fadel. Namu. Ikaze mu kiganiro muri Isanga hano ku ijwi rya Amerika. Akoze nitwa Niyitanga Fadel. Mbanje kubashimira mu kiganiro cyanyu. Mwikaze mu
nkaba mperereye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kinigi, umwe mu babitsi mu bantu bari gushinga koperative, ariko imbogamizi bigira ngo mbaze mu bintu numvishije muvuga, iyo mushobora kuba mwadufasha cyangwa mwateraho nk'ubuvugizi nk'ibintu biba bijyanye n'ibyangombwa by'ubuzima gatozi, bitewe n'uko usanga ibintu kunze ku isoko mpuzamahanga nk'ibintu umuntu aba akora ko nk'ubundi gukora ibintu by'ubuhinzi n'ubworozi, aba nshaka kubikorera mu karere ka Gasabo, ugasanga ibi byose wajya kubireba nk'ibintu by'ubuhinzi, ugasanga ibintu kubona ibintu by'imiti, imbuto, bikaba ari ibintu biba biba bizamutse bifite igice kirekire ku isoko. Wareba nko kugira ngo uzabone umeze nk'ubworozi, uzabonera ubuvuzi, nabyo byose ugasanga mu karere ikintu bari kugusaba, ugasanga ni ibintu bifite intera ndende. Rero byose nibyo nasabagamo ko mwadufasha nk'ubuvugizi n'ibyo bigo bitera inkunga, kuba byose tukabasha kubisobanukirwa n'aho twagera hose, bikadufasha kuzamuka nk'urubyiruko. Urakoze cyane kuri icyo gitekerezo uhaye Ijwi ry'Amerika. Umunsi mwiza. Mu kanya turaza gusaba umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi agusubize, ukomeze ugire umunsi mwiza. Bwana Musabyimana, wabyumvise muri izo gahunda mwari mwatubwiye, hari uburyo umuhinzi mworozi ashobora guciririkanya ku biciro akoresheje iryo koranabuhanga, ku buryo atahendwa, kuko ibintu byo guciririkanya ngira ngo bisa nkaho byabaye umuco. Hari uburyo ashobora guciririkanya ibiciro agashyiraho igiciro yifuza, cyangwa se bamuguriye igiciro adashaka akaba yavuga ati nimwongereho. Murakoze ku kibazo mubajije. Ibiciro, dutanga ibiciro, twerekana ibiciro by'amasoko hingwa, noneho umuhinzi ushaka kugurisha bituma ahitamo, agira amahitamo, akabona uko acirikanya ahubwo n'umuntu uje kumugurira, cyangwa se akaba afashe icyemezo cyo kujya ku isoko iri n'iri, bitewe n'uko abona ko igiciro aho ngaho kimeze neza. Ni kimwe no kugura, kuko isoko buriya isoko rihuriraho ugurisha n'ugura. N'ugura nawe bimuha choice, bikamuha choice, bigatuma ashobora guhitamo aho agurira ndetse n'icyo agura. Bibaha uburenganzira cyangwa se ubushobozi bwo guciririkanya n'ababagurira, kimwe n'uko bagurisha nabo bibaha amakuru akenewe kugira ngo bahitemo aho baganisha bizinesi bakora, bigatuma amasoko akomeza kugenda neza. Ngira ngo ibyo bifitanye isano n'ibyo Hakizimana Jean uri hariya muri Kirehe mu nkambi ya Mahama yarabajije, wenda mushobora kuza kugira icyo mubivugaho, ariko sinzi niba n'ikibazo cy'itegeka Fazil mwacyumvise neza kijyanye no kubona ibyangombwa by'ubuzima gatozi cyangwa se ibikenerwa mu gushinga amakoperative. Iryo koranabuhanga hari uburyo rifasha ryihutisha kubona ibyo bintu? Ku byerekeranye n'ikibazo cya Fazil cyerekeranye no gushinga koperative, ahantu namugira inama icyo akora, kuko dufite mu Rwanda ikigo gishinzwe iterambere ry'amakoperative twita icyo kigo, ariko nacyo icyo tuzi ko kiri online, nacyo gifite ikoranabuhanga ku buryo agiye ku rubuga rwayo ibisabwa yabibona, ku buryo ashobora kubegera ariko azi ibikenewe. Uretse n'ibyo, mu Rwanda hari abakozi bashinzwe amakoperative baboneka mu mirenge yose y'igihugu ndetse no ku turere twose tw'igihugu, ku buryo ubufasha bwose yakenera yabusanga aho ngaho icyo kigo giherekeyeho kikaba cyamufasha, by'umwihariko iyo amakoperative yo mu bworozi rekomandasiyo yakenera iwacu natwe twayimuha nta kibazo. Naho se muri ziriya gahunda mwigeze kumbwira, zaba isoko, zaba nkunganire, zaba noza ubuhinzi, iyo hari nk'ikintu gikenewe, tuvuge nk'urupapuro rukenewe cyangwa se icyangombwa gikenewe n'umuhinzi mu gukora ikintu runaka, wenda
nko gucuruza ifumbire ni urugero, kuko nacyo ni igikorwa cyo mu buhinzi n'ubworozi, cyangwa kugira ikindi kintu gisaba uruhusa. Hari uburyo izo mpusa zishobora gutangwa hakoreshejwe ikoranabuhanga, ntibisabe umuntu kuva aho ari kugira ngo azi Kigali cyangwa ahandi hantu kubona izo mpushya za ngombwa. Murakoze. Ubundi muri rusange uretse no muri minisiteri y'ubworozi gusa, serivisi nyinshi mu Rwanda ziri mu ikoranabuhanga, haba serivisi zo gukora ibyangombwa, serivisi zo kwishyurana, ku buryo umunyarwanda ubundi asabwa kwidepurasa iyo koko ari ikintu wenda atarabonera ubushobozi bwo gushyira mu ikoranabuhanga, cyangwa gisaba koko umuntu we ku giti cye aboneka. Ariko icyiza cyabyo ni uko nabwo biba kuri level itarushya umuntu, ngo umuntu abe yaturuka Nyamasheke aze i Kigali kubera urupapuro. Ubundi mu Rwanda muri rusange ntabwo bibaho. By'umwihariko noneho mu ikoranabuhanga dufite, abashaka ibyangombwa byerekeranye no gucuruza inyongeramusaruro n'ibindi, dufite ikigo gishinzwe ubugenzuzi ndetse no gutanga ibyangombwa byabyo kiri online mu ikoranabuhanga yitwa e-RARIS. Ni ikoranabuhanga ryifashishwa mu kwaka ibyangombwa bigamije kubona isabwa kugira ngo ufungure ujye mu bantu bacuruza inyongeramusaruro hirya no hino mu gihugu, ndetse n'abifuza kubona ibyangombwa byerekeranye n'ubuziranenge bw'ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi kugira ngo bashobore kubicuruza haba ku masoko mu Rwanda cyangwa se mu mahanga. Ku murongo wa telefone dufite na Fabrice ikaza mu kiganiro muri Sana. Murakoze mwaramutse. Bwakeye. Urahagana he? Ndi hano i Muhanga mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Muhanga mu Rwanda. Ni ikibazo n'igitekerezo? Urebye ni ikibazo kandi kikaza kujyana n'inyunganizi. By'ukuri banje kubashimira ko mubashe kumpa akanya nanjye ngo ngire ikibazo ku ijwi ry'Amerika. By'ukuri nagira ngo mbaze uwo minisitiri uhoraho mu by'ubuhinzi n'ubworozi, ashaka kumubaza, hari dufite koperative twashinze. Ni umunyamabanga uhoraho muri minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi y'u Rwanda. Murakoze. None iyo koperative twashinze twayise Rubyiruko Twigire Twiteze Imbere. Mu by'ukuri twashatse gukora ikijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi, ariko uyu munsi none dufite imbogamizi zo kutagira support. Gute? Kibaza ikigo nk'ikigo cy'imari, hari nk'icyo kigo cy'ubuhinzi n'ubworozi, hari ikigo cy'imari bafite gikorana n'abahinzi n'aborozi ku buryo umuntu yabasanga ku buryo bamwumva bakabagira ikibazo bakamufasha kugira ngo ubwo buhinzi bubashe kuzamurwa. Ikindi ikintu kitugora, hagiye dushobora gutangira kampani dutangije umushinga w'ibitekerezo ariko nta gishoro dufite, ariko tubona igishoro kizunguka vuba twagendeye ku mushinga uburyo tuba twarawize. Tukaba twabazaga ese byibuze ni iki bisaba kugira ngo tubashe kubona abaterankunga. Murakoze. Urakoze Fabrice, ugira umunsi mwiza aho ngaho i Muhanga. Yego namwe murakoze. Bwana Musabyimana Fabrice, muramwumvise? Halo? Bwana Musabyimana muranyumva? Ndabumva. Fabrice, ikibazo cye muracyumvise? Nacyumvise. Aravuga ko bashyizeho koperative y'urubyiruko twigire twiteze imbere. Ni byiza. Koperative ubundi nk'uko tubizi ihuza abantu bafite icyerekezo kimwe, bafite icyo bagamije gukora, bagashyira hamwe ubushobozi. Navuga ko ni nka kampani igizwe n'abantu bafite ibitekerezo n'ubushobozi bashyira hamwe kugira ngo bakore. Kuba rero barayikoze, akavuga ko badafite support, ndetse akavuga ko ese babona inkunga hehe n'ibindi. Mu Rwanda hari uburyo bunyuranye muri rusange, uretse n'ubuhinzi n'ubworozi gusa, umuntu cyane cyane w'urubyiruko ufite igitekerezo nk'icyo ngicyo afashwamo. Icyo twamusaba ni uko icya mbere ni uko yakwegera ubuyobozi bw'ibanze, kuko nabimubwiye hari abakozi bashinzwe iterambere ry'amakoperative muri buri murenge, ndetse n'abashinzwe urubyiruko, kuko mu Rwanda tuzi ko mu kigega cyitwa BDF, ni Business Development Fund, kiboneka muri buri karere,
harimo inkunga yagenewe by'umwihariko gutera inkunga amakoperative y'urubyiruko cyane cyane abashakira akenshi bakunda kugira ibibazo by'ingwate abishingira ku ngwate kugira ngo imishinga bafite ishobore guterwa inkunga n'ibigo by'imari binyuranye. Inama rero namugira ni uko ubwo bufasha butangwa n'inzego za leta hirya no hino mu gihugu. Icyo namusaba ni uko yegera ababishinzwe aho iwabo mu murenge, kuko nabonye ari uwo muri Muhanga, yakwegera umurenge we noneho akamugira inama y'inzira yanyuramo kugira ngo abone inkunga itangwa na leta hirya no hino mu gihugu. Murakoze cyane. Twizere ko yaba Fabrice yaba n'abandi bafite ikibazo gisa nk'ike bumvise uko bashobora kubigenza kugira ngo barusheho gusobanukirwa no gukomeza imishinga yabo mu buhinzi n'ubworozi. Reka noneho twakire Kwizera ikaze mu kiganiro muri Sanga. Yego mwiriranwa amahoro. Yego ndi gahini mu karere ka Kayonza. Kayonza, amakuru ki? Amakuru ni meza. None ikibazo nari mfite nk'umuntu wikorera ku giti cye bamfasha iki? Insanganyamatsiko ariko turimo tureba Bwana Kwizera ni uruhare rw'ikoranabuhanga itumanaho rifite mu iterambere ry'ubuhinzi by'umwihariko mu cyaro. Sinzi niba urimo kubaza uti rifashije iki mu cyaro, cyangwa gerageza gusa n'usobanura neza ikibazo ubaza umuturage. Muri koperative, udafite koperative wikorera ku giti cye gutyo nyine, nibwo wamufasha iki? Ukeneye ubuhe bufasha wowe? Kuko iyo umuntu agufasha ashingira ku cyo wifuza cyangwa ukeneye. Nagira ngo nsobanukirwe neza uburyo batangamo ubwo buryo bw'ikoranabuhanga, mbese akaduha nk'imibare bakoresha cyangwa se nomero umuntu yabaza. Reka tubwire umutumirwa agufashe. Ndumva ikibazo cyawe gisa nkaho gikomeye. Bwana Musabyimana Kwizera, hari icyo mwamumarira? Murakoze. Ikoranabuhanga dufite ritanga inama nk'uko nabivuze. Ahamagaye ku murongo wa Minagri 4127, ikibazo cyose yaba afite cyane n'ubuhinzi n'ubworozi yabona igisubizo, ndetse cyangwa akoherezaho SMS yabona igisubizo. Niba umuturage ushaka guhinga na leta, yakwinjira muri smart nkunganire kuri telefone ye akanyenyeri 774 urwego. Icyo gihe ubwo bufasha arabubona, bamubaza kwiyandikisha, agashyiramo irangamuntu ye, akaba yatanga amakuru ku butaka ashaka guhinga, ibyo ashaka guhinga, noneho akaba yakwinjira muri ya system yunganiwe yo kubona inyongeramusaruro zikenewe ku bihingwa by'ingenzi bihingwa mu Rwanda. Ibyo rero birakora, gusa nk'uko mwari mubwiye ni uko ubundi umuntu afashwa akurikije n'umushinga wo afite n'igitekerezo afite, ndetse bitewe n'ubufasha uko yifuza, noneho akaba yahabwa ubufasha bitewe n'ibyo nawe atekereza gukora. Radio Ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Ikiganiro ni muri Sanga. Twakire na Celestin. Hello. Amakuru Celestin? Amakuru ni meza. Reka mabeshimire umutumirwa namusuhuza. Natwe turi gurupe y'urubyiruko, ubundi twatangiye dusura abarwayi kwa muganga, dufasha n'abatishoboye. Noneho tugira igitekerezo cyo gushinga koperative. Ikimara gushinga koperative rero tugira imbogamizi. Twagize igitekerezo cyo gufungura koperative y'ubuvumvu n'ibijyanye n'ubuki. Tugira ikibazo rero cyo twakororera inzozo zacu. Nayo mbaza umutumirwa, umuntu ashaka kugira ngo ashyire leta muri bwa butaka bwa leta aho twakororera, umuntu yacahehe. Icyo kibazo ni kwaza umutumirwa. Bwana Musabyimana, tubanze tumwisegureho kubera ko ndumva ibibazo biraza bimwe na bimwe biri hanze y'insanganyamatsiko, ariko nanone ari ibibazo numva umuntu atareka ngo bitambuke. Sinzi niba hari icyo mwabwira Celestin, Bwana Musabyimana.
ntagira icyo umubwira kuko ni na byiza ko babaza ibibazo bijyanye n'ubuhinzi. Niyo bizinesi yacu, icyo dukora, icyo dushinzwe ni ugukemura ibibazo by'abanyarwanda. Umuntu ufite koperative y'ubuvumvu akaba akeneye ubufasha, icya mbere ni uko dufite abantu bashinzwe ubuvumvu mu kigo cy'ubuhinzi n'ubworozi RAB, ku buryo ubwo bufasha buratangwa, ni ukuvuga ubujyanama bwa tekinike ndetse n'abagoronome hirya no hino mu gihugu bamufasha kumugira inama n'ibindi. By'umwihariko rero ku byerekeranye no kubona ubutaka, nk'uko nabimubwiye, ubutaka bwa leta bushobora gukorerwaho ubuhinzi n'ubworozi buri kuri website nk'uko nabivuze, ku rubuga rwitwa ALIS bivuga ni Agriculture Land Information System. Rukaba winjiye ku rubuga rwa Minagri, ni ukuvuga minagri.gov.rw, ubona ahari ALIS, ujyaho, dufiteho amashusho, ndetse ushobora no gushakisha amakuru ugendeye ku karere, umurenge n'ibindi, cyangwa se ukagendera ku buso ukeneye, cyangwa se ukagendera ku zindi kiriteri zirimo, ukaba wabona ahari ubutaka bwa leta bushobora gukorerwaho ishoramari. Uretse n'ibyo, ubwo atubajije dushobora kuba tubwiye aho yifuza, dushobora kureba hari amashyamba amwe n'amwe, hari udushyamba twagiye dusigara, ni ibisigara by'amashyamba kimeza biri hirya no hino, bishobora gukorerwamo ubuvumvu, ku buryo ayo makuru twayamuha. Hari udushyamba tugeze ku 101 twabaruwe mu gihugu, dushobora gukorerwamo iyo mirimo y'ubuvumvu, cyane cyane ko butangiza ibidukikije, ndetse hari n'amashyamba y'amaterano hirya no hino, cyane cyane ya leta, acungwa na Minisiteri y'Ibidukikije. Nayo aramutse afite uwo mushinga yakwegera inzego za minisiteri, tukamuyobora, tukamwereka uburyo uwo mushinga we wabona aho ukorera, ndetse n'ubundi bufasha yakenera. Mu kanya turaza kugaruka ku bifatika bimaze gutangwa n'izo gahunda mwari mumaze kudusobanurira, n'icyo umuhinzi yakora kugira ngo arusheho kubyaza umusaruro izo gahunda. Ariko hari abantu benshi bagiye telefone bashaka kugira icyo babaza. Reka ku murongo wa telefone tubanze twakire Jalong. Amakuru Jalong? Amakuru ni neza. Ni ikibazo n'igitekerezo? Mbere na mbere ndanze mbabwira aho mperereye Kigali, ngera aho bita ku Mukuyu, ubu ngubu niho ndi. Kongera tubaze mutumirwa. Ese ikoranabuhanga aravuga ngo rishobora kuba rigera ahantu hose. Ese wenda nkatwe dutuye mu bice by'icyaro se cyangwa se haboneka ubuhinzi, ko tubona abantu benshi bakunda kwitabira iryo koranabuhanga ngo babasha bakabona inyongeramusaruro cyangwa babasha kujya muri iyo mishinga zimwe mu bantu barimo kuvuga. None babuzwa n'iki Jalong? Ndakumva. Babuzwa n'iki? Impamvu nanjye ntabwo mbibona se, cyangwa wenda bashobora kuba batabasha kubikurikira neza, cyangwa nta makuru ahagije aho bifiteho. Ese yaba afite ingamba ki ngo bakore ubukangurambaga mu maradiyo amwe n'amwe agiye atandukanye, kuko tubona ibintu by'abantu cyangwa babona n'ayo matelefone ko abantu bamwe n'amwe usanga barakoresha ari uguhamagara gusa, abatitaye ngo babe bavuga ati wenda bajya nko ku mbuga nkoranyambaga, cyangwa babashe no kwitabira gahunda nk'izo ngizo bamenye uburyo zikorwa. Ikindi kibazo namwibariza, ese we yitegereza akareba yabona ko umusaruro wo mu gihe cyashize, wenda reka dufate nk'imyaka wenda nka 15, waba uhuriye n'umusaruro w'iki gihe, ko tubona ko ibintu birimo kugenda bidogera, ubuhinzi burimo kwanga. Byaba biterwa n'ihindagurika ry'ikirere, cyangwa se byaba biterwa n'uko igihe tugezemo cyo gukoresha tekinike abaturage bakaba batayikoresha. Ubu ngubu uragera ahantu hamwe na hamwe ugasanga abaturage bahinze ibishyimbo byabaye umuhondo, ukibaza uti umuturage wahinze ibyo bishyimbo azasarura iki? Ukareba ugasanga ibiciro ku isoko birahanitse cyane ku biribwa. Igitoki ugasanga kigura amafaranga 250, ibirayi birarenze, akawunga, umuceri, yewe ibiribwa biriyongera isaha ku yindi, umunota ku munota. Ukibaza barateganya iki kugira ngo bafashe abaturage babashe guhinga beza nk'uko mu gihe cya mbere uko ibintu byeraga.
murakoze cyane, ibibazo byanjye byari ibyo ngibyo, biteka biteho. urakoze cyane Jean Long, ugira umunsi mwiza aho ngaho ku Mukuyu Indera. yego ndabumva kabisa. Bwana Musabyimana. murakoze. Jerome abajije ibibazo navuga ni kategori ebyiri. icya mbere yatubwiye ati ubwo bukangurambaga bw'ikoranabuhanga, ubwo bukangurambaga kuki butagera kuri radiyo, kuki butagera ku mbuga nkoranyambaga, ariko ndakeka wenda ashobora kuba hari afunguye radiyo wenda twatangiye, kubera ko imbuga zose zifashishwa mu ikoranabuhanga no mu Rwanda, Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi n'ibigo dukorana tunyuzaho ubutumwa, turi ndetse turi muri minisiteri hano mu gihugu zifite ikiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi bihoraho, binyura ku maradiyo hafi ya yose mu gihugu, kandi buri gihe byibura rimwe ku cyumweru kuri buri radiyo, byibura ndavuga byibura rimwe kuri buri radiyo ikorera hano mu gihugu. Ndetse turi no muri minisiteri nkeya zifite n'ibiganiro bihita kuri televiziyo, nabyo ni ibintu bikomeye dukora. Imbuga nkoranyambaga zo sinzi wenda niba yenda yaza kumbwira niba hari urwo twibagiwe twaba twarushyiraho, ariko ubundi imbuga nkoranyambaga zose zifashishwa Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi irazikoresha kugira ngo iteze imbere, itange amakuru yose ajyanye n'ubuhinzi n'ubworozi. Hari ibindi yabajije kita buri gihe tuyanoza ubuhinzi, tera intambwe muhinzi, nyura kuri televiziyo n'ibiganiro bihoraho n'ibindi biganiro dutunganya bihita buri gihe ku mbuga nkoranyambaga no ku maradiyo hano hirya no hino mu gihugu. Ikindi kibazo yagiye yabajije ikibazo cyerekeranye n'ibiciro ku isoko. Atese ko muvuga ko ubuhinzi butera imbere ariko ibiciro bikiyongera. Buriya rero ibiciro ku masoko navuga ko bigengwa n'ibintu byinshi, n'isi ikora kandi igenda itera imbere. Ibintu byose bigenda bizamuka. Uko imodoka yaguraga muri 80, imodoka nk'iyo ugiye kugura uyu munsi ntabwo ari amafaranga utanga. Kubera iki? Kuko ari ikoranabuhanga ryifashishwa, ari ibikenerwa, ari ibindi bintu byose birazamuka. Ku byerekeranye n'ibiciro byo na sezo cyangwa se igihe, mu gihe cy'umwero ibiciro biba hasi. Abantu bamaze guhinga imyaka irimo gukura itaragera ku isoko, ibiciro bikazamuka. Ibyo ni ibintu duhora tubona. Hari imihindagurikire iterwa n'aho igihembwe cy'ihinga kigeze. Nk'ubu ngubu muri iyi minsi murabona turi mu gihe cy'umuhindo, imvura irimo kugwa ari nyinshi, imyaka iri mu murima, ku buryo kuzamuka ho gatoya ni ibintu dusanzwe tubona hirya no hino mu gihugu. Nubwo ubuhinzi bwatera imbere, ntabwo bivuga ngo ibiciro byazo bikunze, kubera uburyo amasoko ateye ngo biguma ari bimwe, cyane cyane ko hari ibintu bitabikika igihe kirekire, henshi ntiburahagera, ku buryo bigorana. Imboga ni uko, imbuto n'ibindi biterwa n'uko umwero umeze. Ikindi kibitera ni uburyo akarere turimo kaba kameze, kuko ibihingwa tugurana cyangwa se turi ku isoko ryaguye. Turi muri East Africa, ibintu byeze Dar es Salaam bihari ari byinshi, bigira influence ku giciro kiri i Kigali. Kuko ibyeze mu Rwanda iyo ari byinshi cyangwa se ari bike, bigira influence ku biciro biri i Goma cyangwa se biri n'ahandi. Ibyo rero ni ibintu bisanzwe, ku buryo iyo hari igihingwa cyangwa se igicuruzwa kiri gike ku isoko ryo mu karere, no mu Rwanda birahagera. Ntabwo turi mu karwa, bitugeraho ku buryo iyo tuba turayigira. Iyo n'ibihe rero byahindutse, n'ibizuba ryavuye mu gace duherereyemo, ni ngombwa ko imyaka yagombaga kwera icyo gihe izamuka. Ibyo namusobanurira ko ari byo cyane cyane bituma haba imihindagurikire y'ibiciro, ku buryo kuba ibiciro byazamukaho ntabwo bivuga ko ubuhinzi cyangwa se ubworozi butarimo gutera imbere mu gihugu icyo ari cyo cyose, ahubwo hari impamvu nyinshi zinyuranye bishobora gutuma ibiciro ku isoko
bizamuka cyangwa se bikamanuka. Ku byerekeranye n'imibare yabazaga bwa se ko mu Rwanda twateye imbere ati se bimeze bite, ndagira ngo mubwire ko hagati navuga y'umwaka w'ibihumbi 2007 kugeza ubu nk'ibinyana ku byo twezaga mu myaka yashize n'ibijya bisabwe nabyo ni uko hagati kuva muri za 2007 kugeza ubu tumaze kwiyongeraho mu 96%, ndetse ugiye mu binyabijumba naho tumaze byariyongereye cyane ku buryo ubu umusaruro tubona wiyongereyeho ibirenga 31%. Ni kimwe n'ibikoresho n'ibikomoka twavuga ku nko ikawa, icyayi byariyongereye. Nk'ikawa twezaga muri 2011 twabonaga toni 16,242, ariko muri 2017 twageze kuri toni 22,660. Murumva ko ubuhinzi mu by'ukuri kuvuga ngo byazamutse, iyo mibare ntabwo byabishingiye ku mibare. N'icyayi ni uko nguko, ndetse n'ibikomoka ku matungo byagiye byiyongera cyane. Urebye amata yongereyeho igipimo kirenga hagati ya 2010 na 2018, yongereyeho inshuro zirenga 119% mu Rwanda. Inyama ziyongereyeho inshuro zirenga 129%. Amafi yongereyeho inshuro zirenga 110%. Amagi yongereyeho igipimo kirenga 56%. Ubuki bwariyongereye cyane kuri 78% hagati ya 2010 na 2018, ndetse n'ibikomoka ku mpu ndetse impu nazo zariyongereye. Ni ukuvuga ngo ndetse n'ubuso duhinga, ubuso twahingagaho ibihingwa bwariyongereye, ndetse n'ubuso buboneka kuri navuga umusaruro uboneka kuri hegitari, icyo twita productivity cyangwa se uburumbuke, nabwo bwariyongereye. Uretse ko n'abaturage nabo ariko bariyongereye. Ibyo byose rero iyo bihuje usanga biduha ishusho y'uko ubuhinzi buhagaze uyu munsi. Amakuru nifuza kumuha wenda namuhaye ku kibazo cya mbere ni uko ku byerekeranye n'amakuru, ku byerekeranye na radiyo, nuko kuwa kabiri tugira ikiganiro kuva hagati ya saa moya na saa mbiri za nimugoroba, nako saa moya na saa mbiri za mu gitondo. No kuwa kane tugira ikiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi hagati ya saa mbiri na saa tatu za nimugoroba. Ni ukuvuga kuwa kabiri mu gitondo no kuwa kane nimugoroba hagati ya saa mbiri na saa tatu ashobora gukurikira ikiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi. Namubwira ko ku smart umwana rero ni akanyenyeri 724 urwego, yagasubiza hari ibyo yinjizamo, yamara kubyinjizamo bakamuha amakuru akenewe. Ndetse hari n'ibindi biganiro tujya tugira kuri televiziyo icyitwa Tera Intambwe Muhinzi, ndetse n'amaradiyo. Hari amaradiyo ubundi tugira ashamikiye kuri radiyo y'igihugu, ayo twita radiyo z'abaturage, Huye, Nyagatare, Musanze, Rusizi na Rubavu. Bagira ibiganiro byinshi by'ubuhinzi n'ubworozi ku buryo ntekereza ko niba ari mu Rwanda koko ashobora kubikurikira, ndetse niba ari mu mahanga ayo maradiyo ari ku mirongo y'ikoranabuhanga ku buryo akoresheje telefone, smartphone cyangwa se akoresha internet yabikurikirana bigera ahantu hose. Bwana Musabyimana Jean Claude, dusigaje umunota umwe kugira ngo dusoze iki kiganiro. Sinzi niba hari ubutumwa bwihariye bw'umwihariko muri uwo munota ushobora guha umuhinzi w'umunyarwanda. Murakoze. Ubutumwa bwo ntibwabura. Abahinzi n'aborozi ndetse b'abanyarwanda buri gihe tubagira inama yo guhora banoza umwuga wabo, guhora banoza ibyo bakora. Aho bagize ikibazo bakegera inzego zibegereye. Dufite ubuyobozi bw'inzego z'ibanze buba bwarahuguriwe izi porogaramu zose tuba tuvuga. Dufite abakozi by'umwihariko bashinzwe ubuhinzi n'ubworozi baboneka byibura muri buri murenge. Tugira abajyanama b'ubuhinzi n'ubworozi baboneka hirya no hino mu midugudu. Abo bantu barahagije kugira ngo umuntu ushaka gukora ubuhinzi n'ubworozi kinyamwuga mu Rwanda abikore. Ikindi ababwira ni uko leta yacu yabashyiriyeho ubufasha bukomeye, aho imbuto nziza ziraboneka, amafumbire araboneka, ubwishingizi burahari, imbuto zijyanye n'ubwatsi bwiza bwo kugaburira amatungo zirahari.
kandi ibyo byose leta ibashyiriraho buri gihe nkunganire. Niyo nkuru nziza mbaha, abasaba rero ngo nabo ayo mahirwe bafite bayakoreshe, bateze imbere ubuhinzi n'ubworozi, nabo bibafashe guteza imbere imiryango yabo no guteza imbere igihugu muri rusange. Murakoze. Bwana Musabyimana Jean Claude, umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi mu Rwanda, murakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu. Nitwongera kubakenera muzatwitabire. Tuzabitabira rwose, nta kibazo. Murakoze namwe.